ngo miremire imishino migufi ibintu nk'ibyo. So hari abana bambashije ngo ese umuntu ashobora guca imyeyo ari mukuru cyangwa se atangira ari umwana? Nshaka kubasobanurira ari gusa nyine ikintu cyiza kijyanye no guca imyeyo. Ubu ngubu tugiye kuganira ku bintu bijyanye no guca imyeyo gusa cyangwa se akamaro k'imyeyo cyangwa se wenda ikibi cy'imyeyo, ikibi cy'imyeyo migufiya, ikibi cy'imyeyo miremire. Avugana mu gitondo, nta muntu umwe avugana mu gitondo ugafata imishino cyangwa se na utuntu tubiri tuba turi hagati mu gitsina cyangwa se mu gituba ukadukurura ukadukurura cyane usa nk'ujyana inyuma cyangwa se usa hi friend mumeze muti? Sindabasuje cyane, nari mbakumbuye cyane. Umva wumve ko rega muri abantu nkumbura mu buzima bwawe. Uyu munsi iyo nicaye ngo mbe ndi kuganira namwe ndebe komenti ndebe ibiki, akenshi usanga wowe ndi kureba komenti mani kwisekera abatukanye, abandayikinze, abankunda, abanyanga, abagira ati gusa cyane cyane kandi suza abantu mukunda kunuka cyangwa se munyaga. Reka nta mpamvu yo kunyaga kuko ibintu mba ndi kuvuga niba wowe bitagufashije hari abandi bifasha, sibyo? Akenshi ntago tuzi kugira. Niba ushaka ko mvuga ibyawe bigukunze nyine ukunze, ariko hari abandi bashaka ko mvuga n'ibindi bintu byiza kandi n'ukuri nta kibi mba mvuga. Mwarimu meze neza. Reko akenshi nkunda kwisubiza abantu bari hanze badukurikiye bicecekeye, ndabashuje cyane. Uwo muri kumwe ni Queen amahumbezi TV, tubereyeho kubagezaho ibintu byiza kandi bikosoye birimo inama z'ingenzi n'inama zifasha buri munsi. Nongeye kubasoza ikaze mu kiganiro. Hari abakobwa bambajije, ubu tugiye kuganira ku kintu kijyanye no guca imyeyo. Ese imyeyo n'imyeyo gato iki? Icyo bita imishino, imishino ngo miremire, imishino migufi ibintu nk'ibyo. So hari abana bambashije ngo ese umuntu ashobora guca imyeyo ari mukuru cyangwa se atangira ari umwana? Nshaka kubasobanurira ari gusa nyine ikintu cyiza kijyanye no guca imyeyo. Ubu ngubu tugiye kuganira ku bintu bijyanye no guca imyeyo gusa cyangwa se akamaro k'imyeyo cyangwa se wenda ikibi cy'imyeyo, ikibi cy'imyeyo migufiya, ikibi cy'imyeyo miremire. Ibyo bintu turashaka kubivugaho cyane kugira ngo tubimenye. Wasanga nanjye narayiciye ifite n'isubira ifite nyinjaza. Rero ubundi guca imyeyo cyangwa se imishino biba byiza iyo bitangiye uri umwana uri nko mu gihe cy'imyaka 10 mu cyaro cyangwa se mu nce z'ibyaro, mu ntara, ndavuga mu ntara. Abantu benshi usanga iyo bafite guhera ku myaka 10 kwa kundi abandi bana bajya gutashya bari mu kivunge n'abandi bana usanga aribwo bajya mu rubohero bakajya guca imyeyo, icyo bita urubohero mu muco nyarwanda, bakajya guca iyo myeyo nyine. Noneho njyewe iyo bavugaga mu rubohero numvaga kuboha nk'imisambi nk'ibyibo ibintu nk'ibyo, numva ari byo kuboha. Noneho bavuga guca imyeyo, urabona hari imyeyo ibaho kera mu cyaro, nkiba mu cyaro twayitaga iminyerere. Mvuga ati buriya ni ukujya guca iminyerere nyine myinshi abana ariyo bajya guca, ntibumva ko ari ibyo. Umva ndenda nkura ntazi ubundi ngo guca imyeyo ni iki, ariko ubu ni viziyo turimo abana barabizi ko ari gukunda imishino. Guca imyeyo ubundi ni ugukora imishino nashamara. Umva biba bisekeje ukuntu umuntu bavuga guca imyeyo akumva imyeyo isanzwe, kandi n'igihe ubaza umukobwa ati waciye imyeyo ati imyeyo mu rugo ntitwifite ntitunayikubuza nyine, ugasanga gusubije gutyo. ariko nicyo tubera kugira ngo tubabwire ubundi guca imyeyo ni iki, gukurura imishino ni ugukora iki, babikora bate, babitangira ryari, mu gihe kingana iki? So guca imyeyo bitangira cya gihe uri umwana ufite imyaka 10 nibwo utangira kuyica, ukagenda izamuka ugasanga ubaye mukuru bitakugoye, ugasanga wiciye bitakugoye. Ese ubundi kuyica ni gute? Ese ubundi
kuyica ukiri umwana bigufasha iki kuyica ukiri umwana gukurura imishino ukiri umwana bigufasha kuba utababara uri mukuru ya kuba utababara uri mukuru nicyo kintu cyiza gituma ubundi gutangira gucimyeyo uri umwana nicyo cyiza gituma utababara uri mukuru kuko iyo uri mukuru urababara ariko iyo uri umwana nta nubwo bigusaba ibintu byinshi uyicura umwana ukagenda uyica ubundi bikakubera byiza noneho iyo uri mukuru usanga iyo uyiciye urababara kubera ko uba warakuze n'ubundi uba waranakomeye kuko buriya iyo uri umwana tuba tworohereye ari utuntu ushobora kuzana nk'uko nyine umuntu iyo yiga kugenda atahita yihuta ushobora guca tukoro ako iri umuntu mukuru uruhurura nakomera kugira ngo umuntu akurure bikava ngombwa rero kababara ari noneho rero ndashaka kwigisha abakobwa bakuru uburyo wacimyeyo ntubabare cyane kandi bikihuta kuko wenda wayiciye n'umwana ari umwana ayo ni amahirwe ye nyine yifitiye iyo yari impano ye ba nyirasenge bababwiye ngo ba kera ba nyirasenge b'abana ba tante cyangwa se bita ba tante bo barabibabwiraga ariko kuri ubu usanga ababyeyi bagira isoni ntibabibwira abana ugasanga wenda arenze agira imyaka 15-19 akabenda akabitoragura ku ishuri ugasanga barabivuze ariko agatinya akagira ubwoba akavuga ati reka reka tibiramye sinabikora ariko ababyeyi baramutse bitinyutse ukabwira umwana ati nk'uko azana amabere cyangwa se akajya mu mihango ukamubwira ati bibaho se kuki utamwicaza umuganiriza ati umwana wanjye y'umuntu afite imyeyo gutya biba gutya ukamushishikariza kuyicukana mwereka n'uko bayica bitwaye iki ubivuze mwese kubera iki kera babivugaga yego kera byabaga ari nk'umuco ariko n'ubu ntabwo umuco wacitse rero uri umubyeyi wakabwiye nyine umwana ukamubwira ati wacimyeyo gutya ukamwigisha akiri muto atarinze ajya kubibaririza cyangwa se atarinze abikora ari mutoya noneho hari ibintu byagufasha uri umukobwa mukuru gucimyeyo uri umuntu mukuru hari ikintu bavuga bita intobo intobo ni akantu kaba mu ishyamba se cyangwa se ahantu hari igihuru intobo yeze ihishije ukayifata ukayotsa yamara gushya kuyotsa nyine ntago mvuze ngo uyishiririze ntibiki kuyotsa ukayikamurira mu mavuta y'inka akuze bakunda kuvuga akuze warangiza ukiherera nka mu gitondo ubyutse ubundi nk'aho ari kabiri ubyutse cyangwa se ugiye kuryama kamu gitondo byose nta muntu muravugana kuko umuntu agendera no ku bintu bavugaga kera niba baravugaga ati ubikora nta muntu muravugana mu gitondo nta muntu muravugana mu gitondo ugafata imishino cyangwa se na utuntu tubiri tuba turi hagati mu gitsina cyangwa se mu gituba ukadukurura cyane usa nk'ujyana inyuma cyangwa se usa nk'ureba nk'urebesha ahantu amaso arimo arareba ugakurura wamara gukurura ukazana ya mavuta n'intobo wakamuriye mu mavuta ugasigaho ukiyambarira ikariso yawe ukituriza ukigendera bigenda bikura yego birababaza kubera ko n'ubundi ubikoze uri mukuru ariko bigenda gakeya ntabwo bibabaza gakeya ariko bikihuta ikindi iyo uri mukuru cyane wirinda gukurura cyane wibabaza kuko uruhu ruba rwarakomeye ushobora no gucika ibisebe ukurura gake kuko buri bubikoreye mu gihe kijyanye n'ukwezi biba byaje ndabizi iyo ntobo n'amavuta ni ibintu bikoza imishino vuba vuba cyangwa se ibyo bita imyeyo rero iyo ugize usizeho ayo mavuta ukagira gute ibintu birakura neza feshi ubundi ugasanga ibintu byabaye byiza noneho hari abandi mbere yuko ubundi imyeyo bavuga ngo ni nziza ngo irafasha umukobwa utaraciye imyeyo ngo atandukanye n'umuntu wayiciye umukobwa ngo utaraciye imyeyo cyangwa se umukobwa waciye imyeyo ngo ntabwo baryoha kimwe mu bibonano mpuzabitsina birashoboka ko bataryoha kimwe ariko nanone ese ubundi imyeyo ni iki
nyosifasha iki ubundi se kubera iki habaho imyeri cyangwa se imishino no kubera iki ibyo bintu bibaho so cyenda wenda kera bavugaga ko ari umwambaro w'abagore kubera ko kera urabizi ntibambaraga bambaraga uruhu n'iki ngo byarafashaga ngo byapfukagaho ku buryo bw'umwenge gutagaragara ugasanga ha bipfutse usa nkaho ari umwambaro w'abagore mwese kera ko bavugaga ngo ni umwambaro w'abagore nanone ko ubu ngubu bavuga ko ari bishimishwa abagabo ese ibyo bintu bihurira umwambaro no gushimisha bihurira hehe ahantu bihurira rero birantangaza sinzi impamvu ibyo bintu babikoreshaga ngo bishimisha abagabo cyangwa se ngo ni umwambaro gusa ariko njye mbona ari umwambaro no gushimisha kuko igihe umuntu yambara uwo mwambaro cyangwa se iyo myenda runaka tukabona ari myiza tukabona ishimishije amaso y'abantu ni nk'uko rero no kuba ufite iyo myeyo bishobora gushimisha umugabo kuko kristo ko aba yarakuze iki kintu yumva yarakuze yumva ko biri mu muco yarakuze yumva ko ari byo bintu byiza rero ikintu nababwira ko umukobwa gucimyeyo aba ari umuntu wujuje ibisabwa yambaye tambaye ubusa kandi ashimishije n'umugabo kubera ko umugabo ashimishwa no kubona umugore we yambaye neza umugore nk'iyo mpamvu nk'uko nyine abona ko usa neza ugaragaye neza ibintu nk'ibyo noneho rero icyo bavuga cyo kuba ngo biryoha mu mibonano mpuzabitsina nk'uko nyine ubwo urugero hari ukuntu wenda ngo umugabo ngaba ari kubyaza ngo umugore ngo imishino ikagenda ngo ikora ku mboro ngo nyine yikinagura ku mboro umugabo akumva ari byiza isa nk'aho ari imishimashi nicyo akenshi babikundira ubwo nyine niyo mpamvu babona ko ari byiza ikindi njye mbona guca imyeyo miremire ari bibi kubera ko birajinana akenshi ushobora no kwiyambarira nk'ikariso ya string bikabangama ikaba yasohoka igahengereza ibintu nk'ibyo cyangwa se wenda ukaba wajya kwihagarika mu matoilette kwa kundi hari amatoilette yo kwicaraho wakicara ikagutangamo imbere ukaba wasanga izanye ibirwara n'ibiki ibyo bintu ariko imigufi nta kintu ijenana biba bimeze neza ntabwo bigorana biba ngombwa rero uciye imishino migufi ya cyangwa se imyeyo migufi ya nibyo bifasha so ikindi ukabona nk'umuntu afite ikibazo aravuze ngo ubuse ngo mbane ngo nabugize imyaka ngo 25 ngo namenye mfite ngo abandi babifite ngo ushibanye bakunda imyemerwa mbwira ngo nzayice ngo ni ikibazo ngo iki nakubwiye ko intobo ifasha none ibintu ari munanga so ikindi nababwire abahungu ntimukajye murenganya abakobwa ngo wumve ko ngo umwanze ngo kubera ko nta myeyo afite ngo wumve ko ngo umutarange umuvuge mu bandi uvuga ati iriya nta myeyo afite iriya ni ikigoryi uriya ni ibiki ariko ntabwo ari uko bimeze ntabwo ugomba kumuciraho iteka ngo umuciraho urubanza ntabwo uzi uko yakuze nahoze mbibabwira ntabwo uzi niba wenda tante we yarabimbwiye cyangwa mama we yarabimbwiye cyangwa se hari inshuti yabyumvisha kuko hari abantu dukunda kuba turi twenyine ugasanga nyine aragize ntago ibyo kuba yacimyeyo bigeze abyumvaho ariko iyo yabibwiye aho birumvikana ariko niba atarabibwiye muganiza inda zishishiriye hari ukuntu umuntu yaca imyeyo ese bundi babikora bate mugashaka ukuntu umuntu yabikora ariko utamuciraho iteka ngo namusabye igihe mvuga ati muzi runaka naga ntago afite imyeyo ni biki n'ibiki nta mishini afite ngo umusabye wowe mufate umugira inama umubwire ati ugomba kubikora gutya ugomba kugenza gutya nawe nyine ajye mu rungano rw'abandi baciye imyeyo cyangwa se mu bakobwa wifuza nk'uko akenshi umuntu tugira ibyo twifuza rega nshobora kuba ndi umuhungu nicaye mvuga ati ngiye ngomba gutereta umukobwa mu mibonano mpuzabitsina unyara ngomba kuba ndi kumwe n'umukobwa ufite imyeyo ibintu nk'ibyo ariko niba wakunze umuntu wimwanga ngo nta myeyo afite mugira inama nawe nyine ayice so rero ni ukuri mujye mugerageza niba warayiciye ni byiza koko niba utaranayiciye wikiheba ahubwo gerageza ukoreshe ibintu nakubwiye intobo amavuta y'inka nawe ubigire kandi nawe niba uri umuhungu nawe wikanga umukobwa ngo nta myeyo afite gerageza umwigishe
so ikiganiro nakagaruka icyo tugushishikariza cyangwa se tugusaba dufashe udutere inkunga uduhe subscribe and like ubundi bindi Imana ibiguhamye umugisha ciao ciao.